Anshuti bakunzi ba iyo bokamana TV kuri uyu munsi urwanda murabizi ko ruri mu bikorwa byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi kunshura 25 uyu munsi rero ku rusengero rwa ADEPR Gasyata bibutse turi kumwe rero n'umushumba w'iyi paruwase atangira twibwira kugira ngo tuganire nawe murakoze nitwa Rever Karangwa Alphonse kandi umushumba wa ADEPR paruwase Gatsata mushumba ibikorwa byabereye hano kuri uyu munsi byari bigamije uti iki byatangiye ryari byari bimeze gute nibyo mugiye kudusobanurira uyu munsi twari dufite igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 25 genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ADEPR Paruwase Gatsata ikaba yarateguye kuri uyu munsi ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 4 kugira ngo natwe twibuke by'umwihariko twibuka abakristo bacu bazize genocide yakorewe abatutsi muri 1994 abakristo mwibuka ni bangahe turibuka abakristo 13 hari 11 banditse kuri urukuta twubakiye kugira ngo twandike amazina hari nabandi babiri amazina yabo tuyamenye vuba tuzandikaho muri iyi minsi amazina yabo muyamenye vuba ni kunshura kangahe muri ADEPR Gatsata bibutse ADEPR Paruwase Gatsata ni inshuro ya gatatu bibutse genocide yakorewe abatutsi ayo mazina rero mwayamenye gute ku kimwayamenye mutinze byagenze gute kugira ngo mubashe kumenya n'ubushakashatsi mwakoze n'abantu babahaye amakuru byagenze gute ya ni bamwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi baduhaye amakuru y'abavandimwe babo nabo bari abakristo bacu bari abaririmbyi muri korali yitwa ya CP yo ku mudugudu wa Nyamugari hanyuma baduhaye amakuru turayakurikirana dusanga koko nibyo nabo tuzabandikaho ibi bikorwa rero byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi hano mu Gasyata byari biteguye gute byagenze gute ukurikije aho bigeze ubu ngo biri kurangira byari biteguye neza kuko kuva saa 7 twakoze urugendo rwo kwibuka tujya ku rwibutso rw'umurenge wa Gatsata nyuma tuvayo tuza hano acyo gihe turi ku rwibutso twashyize indabyo ku rwibutso twunamira abatutsi barenga 500 bashyinguye muri urwo rwibutso tuhasiga n'inkunga yo gusana yo gufata neza urwibutso hanyuma tuje tugarutse aha twashyize indabyo ku rukuta rw'urwibutso twubatse hano kuri paruwasi hanyuma igikorwa gikomereza mu rusengero aho twumvise indirimbo z'abaririmbyi twumvise ijambo ry'Imana twagejweho na regionali w'umujyi wa Kigali hanyuma twumva n'ikiganiro twahawe n'umuyobozi ushinzwe isanamitima n'umwe n'ubwiyunge muri ADEPR twumva n'ubuhamya ubu tugiye turakomeza twumva n'ijambo ry'abayobozi turaba turi mu gusoza usibye urugendo gushyira indabo ku nzibutso ndetse n'urukuta ni ibihe bikorwa bindi ADEPR Paruwasi ya Gasyata mwaba mukora wenda birimo bya bindi bavuga ngo kora ndebe iruta cyane vuga numve mu rwego rwo kwifatanya n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi ya nibyo ibikorwa ntabwo twebwe tuvuga amagambo gusa tugira n'ibikorwa mu rwego rwo kuremera hari umukecuru umwe witwa Mukabaziga Arivera twubakiye inzu ubu ngubu tukaba tumaze kuyisakara turi kuyikorera finissage ntabwo dushoboye kuyitaha uyu munsi ariko muri iyi minsi mike tutararenga iminsi ijana yo kwibuka iyo nzu tuzayitaha inzu y'ibyumba bitatu na salon nziza nini twarayimuvugururiye neza si icyo gusa izaba kugusana kwacu izaba ifite agaciro ka miliyoni 1,800,000 niyo tuzaba dukoresheje kuri iyo nzu ariko ni estimation kuko turacyari mu kazi yo gusana biravuna burya rige dutangira tukahita tugwa ku bindi ugasanga amafaranga ararenza ariko niyo devi yakorewe iyo nzu si icyo gusa kandi uwo mukecuru twamwubakiye na toilette nziza irimo n'amakaro ku buryo icyo kibazo nacyo twaragikemuye mushumba wa paruwasi ya Gasyata mushumba munyibutsa mumaze igihe kingana iki muyobora hano mu Gasyata hano mamaze amezi 7 biratangaje cyane kubona inyubako y'urusengero twabonye aha ngaha ari nayo duhagaze iruhande aho muyigejeje abantu barivuga ko rwabaye umuranzi mukoresha iki kugira ngo mube mubashije kurugeza aha ngaha dukoresha gusenga twebwe turasenga ubundi tukaganira n'abakirisitu tugakora mobilisation tugahamagara inshuti zacu tukabwira abakristo ko gukorera Imana ari ukwikorera muri aya mezi 7 tumaze gukora ibintu biremereye bikomeye kuko tumaze kubakisha miliyoni zirenga 60 mu mezi 7 yonyine nta kredi
Ah, na credit dufite. Niki wowe ubwawe kugitsi cyawe usibye kumbwira nk'abakristo gusa. Ahantu hose ugiye hahita hagaragara iterambere mu buryo bukomeye. Ni we musingi ukoresha nirihe banga wamenera abantu kuko byatangaye byadutangaje kubona urusengero uko rwari rumeze mu mezi arindwi hamaze rukaba rurike kwenda kuzura. Ni ye strategy ukoresha? Hano hari harananiye abashumba benshi. Ntabwo navuga ko wenda hari harananiye abashumba benshi gusa bahanyuze hari ibyo bakoze kandi by'ingenzi, ariko jyewe usi n'ugusenga, jyewe nkunda gusenga, ibintu byanjye nkabishyira mu gusenga, ubundi nkabana n'abantu bose amahoro ku buryo buri wese ngerageza guca bugufi buri wese akanyibonamwo, kandi iyo burya umuyobozi wa Kristo bamukunze ibikorwa biremera bigatera imbere. Dusoza rero nibihe bikorwa by'uburyo bw'umwuka mu muteganya nko muri uyu mwaka 2019 hano mu Mugasyata ubavuga ibiterane n'ibindi. Reka mvuge ibiri hafa aha, ubu tugiye gukora amasengesho azazenguruka paruwase yose iminsi 3 no kuvuga iminsi 15 ku midugudu 5, hanyuma nyuma yaho dusukore iminsi 7 izasoza kuri Pentecote. Ayo masengesho azaba ari amasengesho y'umwuka wera. Turategura ibindi biterane mu kwezi kwa gatandatu, dufite igiterane gikomeye cyo kwitanga ku nyubako kugira ngo dusoze ibikorwa zaba bisigaye. Kwezi kwa munani dufite igiterane cyo gushima Imana kizaba kirimo Korali Jehova Yire ku itariki ya 11. Mu kwezi kwa 10 dufite ibindi biterane ku midugudu itandukanye. Mu by'ukuri twari tubangamiwe no kuba tudafite urusengero, ariko ubuzima bw'umwuka bwo urabizi ko ari ibintu byanjye. Tugiye gutegura ibintu byinshi bizahuruza abantu bakaza kureba ibiri kubera mu gatsata. Mwese turagushimiye cyane. Murakoze cyane.